ikibazo cya mbere nicyo twa turi kubaza ijambo umuco risobanura iki umuco risobanura imigenzereze ya mbere umuco risobanura imihango ikomoka kuri basogokuruza umuco usobora kuvuga ko ayo mabwiriza aturuka ku bo twigishwe na basogokuruza akatubera akabakarande mu mitima yacu akangana uvuga ngo kutuva akarande bisobanura ngo yatwomye igihe cyose nk'amategeko y'imirimo kandi Yesu yaje kuyazana ngo akorere mu mategeko yo kwizera ntibabyumva rero ya mategeko ababaho akarande nizo mpamvu nibakubaza ngo umuco niki ni imigenzereze ya mbere na amabwiriza ya kera cyane cyane ashingiye ku mihango yatubayeho akarande cyangwa se ni imigenzo y'abasogokuruza niko wasubiza amatorero ni menshi n'amadini ni menshi iyo bibaye amadini ubundi bibiganisha ku mihango ikintu cyo cyarangije kwitwa idini kiba cyarangije kuganisha ku mihango kuko nta dini ritagira imihango itorero ryo rishobora kugendera ku muco ryihaye ariko itari imihango y'amasekuruza twahaweho akarande Ikibazo cya kabiri ese iyo umuntu akijijwe atandukana n'umuco iyo umuntu akijijwe ntabwo atandukana n'umuco kuko hari abakristo bahuriye n'abapagani hari icyo bahuriyeho umukristo winjiye mu gakiza ayoborwa n'ibintu bine bikurikira icya mbere kimuyobora ni umutimanama icya kabiri kimuyobora ni ijambo ry'imana icya gatatu kimuyobora ni umwuka wera none icya kane kimuyobora ni amabwiriza y'umuryango yahisemo ariko kenshi umutima naba ntuhindu kugumya kuba wawu ndihubwo ijambo ry'imana ryakwiyongera akaba kuyoborwa n'umwuka wera wa mwuka wera arahindura ariko abantu benshi bakanga kuva kuri wa mutima nama mubi ugasanga bahimuka ari abakirisitu abantu benshi bemera kuba muri Yesu bakemera gufata izina ry'amashami ariko ntibemere ngo Yesu ababemo bakanga kuba ku muzabibu nibo babandi rero usanga baba nka ya mashami yumye bagahanura bagakora ibitangaza bakirukana abadayimoni kuko bari muri Yesu kandi ni impano z'umwuka bahawe ariko kuko batemeye ngo Yesu abe muri bo akorera imirimo ye muri bo ugasanga ntibera imbuto gusenga everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha none gwa gusenga uzaneshwa senga Reka ngusuhuze nshuti ya gusenga everyday nizere ko umeze neza mu bisanzwe muri kumwe nanje Manirakiza Edward abari mu Rwanda turabasuhuje tubabwira ngo Imana ibahe umugisha Imana ibahire Imana ibagure Imana ibagirire neza kubo guhitamo ibiganiro bya gusenga everyday abari mu Burundi turabasuhuje yambi turabakunda mu nshuti zacu mukunda ibiganiro byacu nawe Imana ibahe umugisha Imana ibagirire neza Imana yumve gusenga kwanyu Imana ibarengere Imana ibarengere reka abari mu biyaga bigari mumva ikirundi n'ikinyarwanda ndetse abantu muri Afrika mwese mumva ikirundi n'ikinyarwanda n'ikinyamurenge muri inshuti za gusenga everyday mu kuko ibiganiro byacu tubabwira ngo namwe Imana ibahe umugisha Imana ibahire Imana ibagirire neza abari muri Amerika turabasuhuje tubabwira ngo Imana namwe ibahe umugisha abari muri Canada Imana ibahe umugisha abari muri Australia Imana ibahe umugisha abari muri Asia Imana ibahe umugisha abari muri Europe Imana ibahe umugisha nkuko mubona kuri kamera ya gusenga everyday turi kumwe na Dr. Pastor Mpazirwa wa Dr. Shalom Shalom amakuru yanyu turaho Imana ibahe umugisha cyane Pastor nkuko channel yacu ito gusenga everyday watangira usenga Imana Imana turagushimiye turaguhimbaje uyu mwanya turaritse icubahiro cyawe ko tugiye gusangiza bene data ijambo ryawe kandi icyo ushaka ni ukugira ngo duhindurire abantu bose kuba bigishwa bawe niryo sezerano Yesu Kristo yadusigiye ngo mugende mu mahanga yose muhindura abantu bose kuba bigishwa tugiye kubwiriza ijambo ryawe turakuraritse kugira ngo twegere mwami ijambo ryawe ribashe kugira imbaraga zo kwemeza imitima y'abari kure n'abari hafi Hari abakeneye ubutumwa bwiza ariko batabashije kubushikira ariko ijambo rya ravanga ubutumwa bwiza buzamamara mu mahanga yose kibera ikimenyeso cyo ko imperu kigiye kugera ndagushimiye mwami kwemeye ko uyu mwanya tusangiza bene data batugana ijambo ryawe reka ijambo ryawe rikwirirane reka ritubere umutsima utera imbaraga kandi ridukomeze twese ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amena
Amena. Reka dushimire umuntu wakanze subscribe cyangwa wakoze abone tukubwira ngo Imana iguhe umugisha. Reka dushimire umuntu ufata ibiganiro byacu akabisharinga tumubwira ngo Imana imuhe umugisha. Nawe ushobora gukora bwa mbere ugeze kuri channel ya gusenga everyday tugusaba kukanda subscribe cyangwa gukora sabone Imana ibahe umugisha. Pasiteri rero dufite ibibazo tugiye kukubazaho, kubibaza abantu benshi bibaza ibibazo bivuga ku ntambara hagati y'umuco n'inyigisho nzima z'itorero. Izo ntambara ni nyinshi cyane kandi hafi amatorero yose ahura nazo. Twatekereje rero kubiganiraho kugira ngo tumenye izo ntambara ese zizahoraho, ese zizakemuka zite cyangwa se zitegwa n'iki. Tubanze dusome mu Bakolosayi igice cya kabiri umurongo wa munane, turasoma n'uwa cumi na gatatu kugeza kwa cumi na gatanu, twumve uko avuga. Mwirinde hatagira umuntu ubanyagisha ubwenge bw'abantu n'ibihendo by'ubusa bikurikiza imihango y'abantu iyo bahaweho na basekuruzaho akarande, kandi bigakurikiza imigenzereze ya mbere y'iby'isi bidakurikiza Kristo. Umurongo wa cumi na gatatu, kandi ubwo mwari mupfuye muzize ibicumuro byanyu no gukebwa kw'imibiri yanyu yabahinduranye bazima, nawe imaze kutubabarira ibicumuro byacu byose igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga ikarukuzaho kurubamba ku musaraba, kandi imaze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi ibahemura ku mugaragaro ibivuga hejuru kubwo umusaraba. Tuyahuje na Matayo igice cya cumi na gatanu, hatubwira umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa munane ukundo abafarisayo n'abanditsi begereye Yesu akamubaza. Abafarisayo baramubaza bati, mbese ko abigishwa bawe barya batajabitse intoki? Yesu arababwira ati, ese niki kibatera gucumurira amategeko y'Imana imihango ya basokuruza? Kuko babazaga bakurikije imihango ya basekuruza, kuki abigishwa bawe bariye batajabitse intoki nk'uko imihango ya basokuruza ivuga? Yesu aravuga ati, namwe mucumurira itegeko ry'Imana gukurikiza iyo mihango ya basokuruza. Iyi mihango rero iza mu itorero ikagira igaha intambara hagati yayo n'inyigisho nzima twahawe. Aha ngaha rero turavuga ngo umuco ni iki? Yego pasiteri, ikibazo cya mbere ni iki twatuye kubaza, ijambo umuco risobanura iki? Umuco risobanura imigenzereze ya mbere. Umuco risobanura imihango ikomoka kuri basogokuruza. Umuco usobora kuvuga ko ayo mabwiriza aturuka ku bo twigishwe na basogokuruza akatubera akabakarande mu mitima yacu akangana uvuga ngo kutuva akarande, bisobanura ngo yatwomye igihe cyose. Abakolosayi bari abakirisito ntabwo ari abapagani, oya. Ariko Pawulo yababwirije ubutumwa bwiza burakwiranya, barihana, babitorero. Ariko abitegereje asanga ntabwo bagenda nk'uko ubutumwa bwiza bumvise buri. Noneho agiye kubagenzura asanga baracyakurikiranwa na ya masekuruza n'imigenzo yabo bahaweho akarande, ni ukuvuga ngo yabomye igihe cyose, ikaba idakwiriye koma ku bakirisitu. Nta nizo mpamvu iyo ntambara hagati y'imihango n'amasekuruza n'imigenzereze ya kera twahawe na basogokuruza yatwomyeho ijihangana nono n'inyigisho nzima z'itorero zitwa dogitirine. Amatorero ni menshi n'amadini ni menshi. Iyo bibaye amadini ubundi bibiganisha ku mihango. Ikintu cyo cyarangije kwitwa idini kiba cyarangije kuganisha ku mihango. Kuko nta dini ritagira imihango. Itorero ryo rishobora kugendera ku muco ryihaye, ariko itari imihango y'amasekuruza twahaweho akarande. Angaro hari intambara hagati y'ibyo bintu, niryo tugiye kuganiraho. Noneho rero bakubaje ngo mbese umuco ni iki? Umuco wasubiza ngo ni imigenzereze ya mbere, uvuga ngo yabasogokuruza, cyangwa se imihango twahaweho n'abatubyaye, cyangwa se
inyigisho zatubayeho akarande usomye mu kutegeka kwa kabiri cyo 6:6 hari amategeko y'Imana yahaye abisirayeli koko ya mategeko y'Imana ababaho akarande Yesu Kristo aje banga kuyahindura kandi Yesu Kristo yarazanye ubutumwa bwiza ntabwo yaraje gukuraho amategeko ya yaraje kuyasohoza banga kwa yasohoza none bashaka ngo amategeko bakomeze bayakurikize nk'amategeko y'imirimo kandi Yesu yaje kuyazana ngo akorere mu mategeko yo kwizera ntibabyumva rero ya mategeko ababaho akarande nizo mpamvu nibakubaza ngo umuco ni iki ni imigenzereze ya mbere n'amabwiriza ya kera cyane cyane ashingiye ku mihango yatubayeho akarande cyangwa se ni imigenzo y'abasogokuruza niko wasubiza urakoze pasikozi shakabiri ese iyo umuntu akijijwe atandukana n'umuco iyo umuntu akijijwe ntabwo atandukana n'umuco kuko hari abakristo bahuriye n'abapagani hari icyo bahuriyeho umukristo winjiye mu gakiza ayoborwa n'ibintu bine bikurikira icya mbere kimuyobora ni umutimanama icya kabiri kimuyobora ni ijambo ry'imana icya gatatu kimuyobora ni umwuka wera none icya kane kimuyobora ni amabwiriza y'umuryango yahisemo ahangaha rero na Yesu Kristo niyo nzira yakoresheje ubwo yahamagaraga abigishwa yahereye ku mutimanama nicyo kibanza abanza umutimanama ageze abigisha ijambo ry'Imana bararifata bararyiga neza ariko bamaze kurangiza ijambo ry'Imana yarababwiye ngo ntabwo bihagije ngo mugende hasigaye ikindi kintu kiyongera ni ukubatizwa mu mwuka wera aravuga ngo muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira nibwo muzaba abagabo wo kumpamya kuva i Yerusalemu Yudaya ni Samariya no kugera ku mpera y'isi ahangaha yaramaze kubabwira ko umuntu wakiriye ijambo ry'Imana n'ubwo aba afite umutima n'ama muzima akaba atarahabwa umwuka wera ataja mu ivugabutumwa nicyo rashatse kuvuga ibi bintu rero bitatu nibyo bigerekwaho iyo umaze kwihanda winjiye mu muryango barongera bakakwigisha hakaba noneho wa mutima nama hakaba rya jambo ry'Imana wumvise hakaba na wa mwuka wera wahawe none ugahabwa n'amabwiriza y'umuryango wahisemo ibyo bintu bine bikayobora umukristo umaze kwinjira mu gakiza ariko noneho bitandukanye n'umuntu ukiri umupagani umupagani cyo duhuriyeho nuko agira umutima nama nta mwuka wera nta jambo ry'Imana amabwiriza ni ya masekuruza yahaweho karande na ba nyina na basi icyo gihe rero kuko tutabasha gutandukana n'umutimanama duhuriye ku mutimanama n'abapagani ibyo bikatwereka iki haba igihe none n'umupagani akijijwe akinjira mu gakiza ariko yari afite umutimanama upfuye icyo gihe akigije ijambo ry'Imana akayoborwa n'umwuka wera agahabwa amabwiriza y'umuryango yahisebo ariko kuko yinjiyemo yari asanzwe afite umutima namupfuye ugasanga agira impano z'umwuka ariko ari uguhemukira abandi ugasanga akora ibitangaza ariko ni exico ugasanga mbese arahanura ariko ni umujura ugasanga ibibi byose ntibyamuvuyeho kuko yakiriye ijambo ry'Imana umukayoborwa n'umwuka wera ariko yarapfuye mu mutima nama izo mpamvu uzasanga hari umuntu wakiriye ijambo ry'Imana afite umwuka wera ariko akaba ikibazo muri sosiyete abantu bakabyibazaho ni ikigaragaza ko yinjiyemo yarapfuye umutima nama iyo wapfuye umutima nama rero n'iby'Imana urabizambya kereke habaye igitangaza none ugahinduka no mu mutima nama ariko kenshi umutima nama uhindu kugumya kuba wawu ndiho ijambo ry'Imana ryakwiyongera akaba kuyoborwa n'umwuka wera wa mwuka wera arahindura ariko abantu benshi bakanga kuva kuri wa mutima nama mubi ugasanga bahimuka ari abakristo ugasanga hari icyo umukristo yananiwe kugukorera umupagana akakigukorera wabi abinyurije muri wa mutima nama ahangaha rero ufite umutima nama muzima nawe ntabwo yanezeza Imana kuko abakiri mu butware bwa kamere aho naho ni ikibazo abaroma 8:8 haravangwa erega abari mu butware bwa kamere ntibishoboka ko banezeza Imana ariko n'abaha umwuka wera bakigira ijambo ry'Imana batagira umutima nama nabo bagora sosiyete bahura n'ikibazo muri sosiyete nizo mpamvu usanga n'abakristo ubwabo kubana bafitanye ibibazo nuko benshi baba barapfuye ku mutima nabo kandi ugasanga noneho n'igikorwa cy'urukundo kiragorana mu bantu bahawe umwuka wera ni ukubera iki
umwuka wera twahawe iyo agiye kumanuka manuka n'ubukuru kwijambo ry'Imana muri Timoteyo igice cya ya mbere igice cya mbere umuro ya kabiri igice cya mbere umurongo waho nuwa karindwi Timoteyo ya kabiri igice cya mbere umurongo wa karindwi haravuga ngo ntawe twahawe umwuka w'ubwoba ahubwo twahawe umwuka w'imbaraga n'urukundo no kwihangana bisobanura ngo umwuka weri yamanutse avuye ku Mana ataturutse ahandi amanukana urukundo iyo abantu rero bangana bafite umwuka wera ntabwo aba ari uw'Imana kuko nta muntu uri mu Imana wabasha kwangana kandi Imana iremwe mu rukundo ufite Imana muri wowe ntiwabasha kwangana ubwo rero ahangaha intambara aho ziri nahangaha abantu babatijwe mu mwuka wera bahabwa ijambo ry'Imana bagira amabwiriza y'umuryango noneho bakabana n'abandi batari bakizwa bakiri mu butware bwa kamere ariko bafite umutima nama muzima noneho uwo yakwinjira mu itorero bakamubera igisitaza kuko binjiye mu itorero bafite umutima nama upfuye bakamuhanurira bamubwira iby'Imana ariko bitabarimo ugasanga noneho nawe acitse intege hari intambara zikomeye ukinjira mu itorero babandi bahawe ijambo ry'Imana afite umwuka rero akaguha amabwiriza noneho baguha amabwiriza ugasanga nibo babi kukurusha kandi wewe utari mu itorero wari wibereye hanze na Yesu nawe yabikomojeho hariya muri Mateo 23 turutse ku murongo wa 13 kugera kuri 23 haravuga ngo mwa bafarisayo mwe mwandyarya mwe murahaguruka mukurira imisozi mukaja kubwiriza ijambo ry'Imana mukaja no mubirwa uwihanye yemeye mukamuzana mwamara kumugeza muri mwe akabarusha inshuro ebyiri kuba mubi kuba umwana wa Gihonome nuvuga ngo akaba kuba kabiri kuba umwana wa Gihonome kandi mwe muri mu cyumba cy'amasengesho ahangaha Yesu yabikomojeho abantu bari mu masengesho none bagiye kwihanisha buzuye inshingano ikomeye ya Yesu bakamuzana bamara kumuzana yagera muri bo kuko batagira imbuto ariko bafite impano bagamugira mubi inshuro ebyiri kuba umwana wa Gihonome kuko nabo ubwabo batakiriye Yesu ngo abe muri bo ahangaha rero nicyo kibazo gihari umuntu wakijijwe ntabwo atandukana na kamere yose kuko wa mutima nama tuvukana ugira kamaro wo kutuyobora ikindi noneho rero uwo mutima nama tuvukana akenshi kuko uriho umutima nama hari mu Baromi bice bya cya kabiri umurongo wa 12 wa mutima nama tubwira morale kw'ikintu ari cyiza cyangwa kwa ari kibi n'abapagani barawufite ikikubwira ko icyo ari cyiza cyangwa kwa ari kibi abapagani baragifite hari ijambo ry'Imana riravuze ngo abakoze ibyaha bataza amategeko nta kibazo ntabwo bazacirwaho iteka ryayo mategeko ariko abakoze ibyaha barigishwa amategeko ngo bazacirwaho iteka ryayo mategeko noneho rero hari yarongeye haravuga ngo umuntu pagani utaza amategeko y'Imana iyakoze ibyiza bihwanya n'amategeko ababibwiwe niki ijambo ry'Imana ravuga ngo ababihawe n'umutima uhana bigafatanya n'ibitekerezo birega bamwe kubarega bibarega cyangwa kubaregura ibyo nani by'Imana izagenderaho mu gihe cy'umunsi w'amateka ni ukuvuga ngo bya bitekerezo biturega cyangwa bitakaturegura mu Baroma babikomojeho twasomye haravuga ngo Abaroma ibice bibiri umurongo waho wa 12 haravuga hati Abaroma 2:12 abakoze ibyaha bose bataza amategeko bazarimbuka badahowe amategeko kandi abakoze ibyaha bose baza amategeko bazacirwaho iteka ry'amategeko kuko abumva gusa amategeko atari bo bakuri bakiranuka ku Mana ahubwo abayumvira nibo batsindishirizwa nayo abapagani badafite amategeko y'Imana iyo bakoze iby'amategeko ku bwabo babihindukira amategeko nubwo batayafite bihindukira amategeko nubwo batayafite bakagaragaza ko umurimo utegetswe n'amategeko wanditswe mu mitima yabo ugahamya n'imitima ihana ibabwiriza igafatanya n'ibitekerezo byabo kubarega cyangwa kubaregu kandi ni nabyo Imana izatangaho umugabo ku munsi izaciraho abantu iteka muri Yesu Kristo ku byahishwe byayo nk'uko ubutumwa bwiza nahawe buri ahangaha rero umutima nama
morale ibwira abapagani gukora neza umukristo yageze mwitore umupagani yageze mwitorero ntabwo atandukana nawo oya wa mutima nama uyongera ijambo ry'Imana ukiyongera ho umwuka wera no ntagahabwa amabwiriza y'umuryango yahisemo asigaye aka umuntu nejeje Imana gukora imirimo myiza ego pase ni gute umuntu yawe umukristo ntahutaze abagendera mu mico y'imiryango yabo umukristo umuntu yawe umukristo ntahutaze abakigendera mu mico yabo iyo yeri imbuto abantu benshi bemera kuba muri Yesu ariko ntibemere ko Yesu ababamo abantu benshi bahisemo kwemera kuba mashami ariko banga kuba kumuzabiwe ijambo ry'Imana muri Yohana igice cya 15 murongo waho wa mbere haravuga ngo ni njenye muzabi w'ukuri na data ni nyirawo uhingira angaravuga ngo ishami ritera imbuto riracibwa rigatabwa ariko iryera imbuto ararifasha akaryaganya amajya yo kugira ngo rishobe kwera nyinshi none ubwo mumaze kumva ijambo ry'Imana mugume muri Yesu ijambo ry'Imana ku murongo wa 5:15 aravuga ngo uguma muri nje nanjye nkaguma muri we niwe wera imbuto nyinshi kuko ntacu mwabasha gukora mutamfite n'uvuga ngo ni nje muzabe ukuri namwe muri amashami uguma muri nje nawe akaguma nanjye nkaguma muri we niwe wera imbuto nyinshi kuko ntacu mwabasha gukora mutamfite abantu benshi bemera kuba muri Yesu bakemera gufata izina ry'amashami ariko ntibemere ngo Yesu ababemo bakanga kuba ku muzabibu nibo babandi rusanga baba nkaya mashami yumye bagahanura bagakora ibitangaza bakirukana abadayimoni kuko bari muri Yesu kandi ni impano z'umwuka bahawe ariko kuko batemeye ngo Yesu abe muri bo akorera imirimo ye muri bo ugasanga ntibera imbuto none Yesu aravuga ngo bazambaza kuri uwo munsi ngo mwami mwami ntitwahanuraga mu izina ryawe ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe ngo nibwo nzaberurira nti sinigeze kubamenya ni mumva imbere mwankozi z'ibi bimwe nuko bemeye kuba kumuza kubuja mu muzabibu bakanga kumuzabibu ubabamo nuvuga ngo bari muri Yesu Yesu ntabarimo bahabwa impano ntibera imbuto noneho rero ikibazo nuko abantu benshi bashaka kuba mashami ya mashami baje ku muzabibu bagahitamo kuba mashami yumye kuko ishami ryumye nabyo rifite uburenganzira ku muzabibu ntabwo wari hakanya ngo si ibyo uwo muzabibu ariko uko nta ruherekanye rw'amazi atemba atanga ubugingo anyura mu giti ngo ahinguke muri rya shami rirumye kuko iryo riracibwa rigatabwa ubwo rero iyo abakristo binjiye mu itorero bagasenga bakigira ijambo ry'Imana bahabwa impano z'umwuka nibyo ariko iyo bateza imbuto nibo basitaza ahubwo abapagani bikagera ubwo umupagani avuga ati aho kugira ngo mbe nk'abariya nahitamo kubukondi ariko abakristo beza imbuto bakurikiza Petero ya mbere igice cya 2:12 haravuga ngo mugire ingeso nziza hagati y'abapagani ngo nubwo bamwe babasebya nk'aho muri abagizi ba nabi ariko nibabona imirimo yanyu myiza mubakoreye bazarushaho guhimbaza Imana kuri wa munsi wo kugendererwa nubanga imirimo myiza y'abakristo ituma abapagani bahimbaza Imana ariko iyo batagira imirimo myiza ituma abapagani batuka Imana niryo Paulo yavuze ngo izina ry'Imana riratukwa mu bapagani bitewe namwe na Abaroma igice cya 2 tangiye ku 24 kugira ku 18 ngo izina ry'Imana erega riratukwa bitewe namwe izina ry'Imana ritukwa mu bapagani bitewe n'abakristo batera imbuto ahangaha rero abakristo bateza imbuto bahutaza abapagani iyo beza imbuto bahindura abapagani inshingano twahawe rero niyo kwera imbuto kugira ngo duhindure abapagani nabo binjire mu nzu y'Imana bakoze paste ni gute itorero ryakwakira abantu baturutse mu mico itandukanye kandi bose bakaba umubiri umwe wa Kristo hajya hari intambara ariko itorero rya Kristo ryakira abantu batandukanye umuyuda ntiyongere kubaho umugiriki ntiyongere kubaho uw'imbata ntabeho uw'umudendezo ntabeho ntihabeho umugore ntihabeho umugabo ni ukuvuga ngo ryatandukaniro riri hagati y'abantu by'ubusumbane ntabwo babuze ngo umugabo ahinduke umugore ntabwo babuze ngo umugore ahinduke umugabo ngo bagurane imiterere yawe y'umubiri ariko
kuvuga ngo umugabo ntakiri umugabo umugore ntakiri umugore ni mu buryo bw'umwuka nuvuga ngo niba abantu barabyaho ubwa kabiri bwa busumbane bwabaga ku Bayuda bwavuyeho kuko hari isengesho Abayuda basengaga kandi rigasengwa n'abagabo barisubiramo buri gitondo biboneka mu gitabo cyanditswe na Kariro cyanditswe mu 1967 ariko hari extra yacu yavuyemo yanditswe na Ngongo Kirongo Fatuma mu gitabo kivuga ngo mbese mu itoro rya Gipantekote bagira umugore w'umupasiteri nicyo yari ari gukoreraho none ahangaha muri icyo gitabo havuga isengesho ry'Abayuda basubiragamo mu gitondo kacyakarekare bakinjira iruhande mu masengesho bakaza mana warakoze kuko nagiye kuvuga agasanga ntari umugore mana warakoze kuko nagiye kuvuka ngasanga ntari uw'imbata mana warakoze kuko nagiye kuvuka ngasanga ntari umunyamahanga mana warakoze kuko ndi kurivuga ndi umugabo kuko abana nabohejwe mu materaniro ibyiciro byari bihejwe mu materaniro ni abanyamahanga ni imbata ni abagore ni abana noneho yaje kuvuga ati mana urakoze kuko ndi umuyuda mana urakoze kuko ndi umudendezo mana urakoze kuko ntari umwana mana urakoze kuko ndi umugabo ntari umugore ryari isengesho basubiragamo buri gitondo ryagaragaza ko hari ibyiciro bimwe by'abantu byahejwe ibyo bintu byahejwe rero ko Pawulo abwiriza ubutumwa bwiza mu Bagalatiya igice cya 3:28 havuga ngo muri Yesu Kristo nta mugiriki nta muyuda nta mugore nta mugabo nta wibata nta umudendezo nta munyamahanga nta buyahudi nuba ngo bose ni umwe muri Yesu Kristo ntabwo yashatse kuvuga ko umugore n'umugabo bagurana igitsina ahubwo yashatse kuvuga ko badahejwe ku by'Imana bose kimwe kandi mu bacungurwa amaraso ya Yesu Kristo bose bacunguwe kimwe nicyo ashaka kuvuga ubwo rero itoro ryakiriye abantu rikwiriye gukuramo ayo macakubiri yo kuba umunyamahanga cyangwa kuba umuyuda ayo macakubiri yo kuba umugore cyangwa umugabo ayo macakubiri yo kuba imbata cyangwa umudendezo noneho muri ya mico yawe bahaweho karande kuko buri bose bagira imico bahaweho karande na basekuruza bafite imigenzereze yabo ya mbere bakaza bakabibyaremwe bisha muri Yesu Kristo noneho ijambo ry'Imana rikaba rirasohora rivuga ngo iyo umuntu ari muri Yesu Kristo Abakorinto ba 2:5-17 aba ari icyaremwe gisha ibya kera byose arabyibagirwa ariko ntate wa mutima nama wo gukora ibyiza agatu wo gukora ibibi noneho rero byose bikaba bibaye bisha kandi byose bikaba bituruka ku Mana yiyunze n'abantu ku bwa Yesu Kristo noneho ikasigira abakijijwe ijambo ry'umwuzuro nabo bagahinduka batabye mu cimbo cya Kristo kugira ngo bihanishe abazibiye nabo bageze ku Mana niyo nshingano bahawe ahangaha rero itorero rirahiranya rikigisha inyigisho nzima ntiryigisha imihango kuko itorero ryigishije imihango hari igihe abavuye muri paganisi bavuye mu gipagani basanga iyo mihango ihuje n'iyabo ariko hari abandi bafite idahuje n'iyabo ugasanga habenwa amacakubiri itorero rigomba kwirinda ntiryigisha imihango ngo ricane amabuji mu rusengero usange ri kugendera ku mabwiriza twahaweho karande ugasanga aho kugira ngo bigishe Yesu ahubwo bakigisha ubuzima bw'abantu itorero aho ripfira nuko aho kugira ngo bigishe Yesu bigisha ubuzima bw'abantu kuko iyo umuntu yamenye Yesu Yesu amwigisha byose aho ni ikibazo kiba kuko niba ugiye kwigisha umuntu kurya oya mwigisha amenye Yesu Yesu amwigishe kurya ugiye kwigisha umuntu kwambara oya mwigishe Yesu Yesu amwigishe kwambara ariko itamwigishije Yesu ukamwigisha ikitari Yesu amenye ikitari Yesu ibitari Yesu byo biratandukanye umuntu kuwundi icyo gihe amacakubiri rero ariko kuri Yesu abamwemeye bose bahinduka umwe kuko aba yabahaye kuba abana b'Imana abavuga butumwa baje bavuga Yesu bekoje bavuga ubuzima bw'abantu bekuja bavuga imirire bekuja bavuga imyambarire baje bavuga Yesu Yesu yigisha ibisigaye kuko arahagije ego pasti ese iri sengesho Abayuda n'uno munsi Abayuda baraca Abayuda bararifite n'uno munsi bacari sengesho na n'uyu munsi ntabwo umugore yemerewe kwegera ku ruhimbi
atari mu itorero muri judaisme ntabyemerewe cyo kimwe n'abasilamu cyo kimwe n'abisilamu ntabwa byemerewe umugore n'abana ntibinjira mu materaniro imbata abakozi bo mu rugo ntibagera mu materaniro none n'abanyamahanga bafite aho babicaza hatarahera ahubwo mu gikari ngo bashungere none abayuda n'abasilamu hari byo bahuriyeho abayuda kuko bakomoka ku muntu umwe mu misengere yabo ni kimwe uretse ko bamwe bemera Musa abandi bakemera Muhammad nije gusaba batandukane gusaba batandukane ariko ibijanye no guheza abantu byo babihoreje ukunda amazi ni kimwe ni kimwe bwana wewe ndabwo amazi barakunda cyane barakaraba nabo cyane nico bapfaga umva kandi nico bapfaga na Yesu niko ndi kuvuga ngo kuki abigishwa bibagiye kurya batajabitse uko kurya bikakwabaga ruguhoraho ngumuhango ego ukaraba mbere kandi bahaweho karande na basekuruza nibyo Yesu yangaga urakoze paste ese paste itorero naryo rigira umuco itorero rigira umuco ariko rikarinda ingabano iyo umuco urenze ingabano usenya ubutumwa bwiza bwa Yesu umuco ntukwiriye gufata intera ya mbere ngo urenge ingabano ubona pasteur ahagaze imbere mu rusengero arakavuga ngo uyu munsi nta kindi turigisha ku musatsi Yesu arahari ariko akamusimbuka ati uyu munsi wabwiriza Yesu akigisha abantu gusokoza kwari ibyo byiza itorero rigira umuco ariko iyo ritarenze ingabano nta kibazo ariko rigomba kurinda ingabano kugira ngo iby'Imana biziba bitangirika wa muco ibabita discipline itorero ryose rigira discipline iyo abantu bavuze ngo turasenga mu gitondo kare kare ni umuco ariko mwiza iyo abantu bavuze ngo turasenga ku kagoroba ni umuco ariko ni mwiza hari abandi baba bose byiza gusenga mu gitondo abandi bava ngo ni byiza gusenga saa sita abandi bakabati ni byiza kwambara ukikwiza iyo wambaye ukikwiza ntabwo ari ibyo gusenya inyigisho nzima uya ntabwo bisenya inyigisho nzima ariko iyo umuco warenze ingabano kugeza igihe uwufatiraho icyitegererezo c'abera b'Imana ukavuga ngo ngiye kugenzura none wishe umuco umenye ko atazi Imana icyo gihe wa warenze ingabano ku ijambo ry'Imana hariya muri Abakolosayi igice cya kabiri umurongo wawo 21 haravuga ngo ya mihango ya basekuruza ngo kumva bamwe bari mu magambo y'impaka ntugakore ntugasogongere ntukarebeho ibintu by'ibyo ngibyo none akaba ari byo bagira inyigisho nzima z'itorero bakareka kubwiriza Yesu Kristo wabambwe kandi Pawulo yavuze ngo ntaho tubwiriza abantu ibyacu ahubwo tubibwiriza abantu ibya Kristo wabambwe natwe tukaba bagaragu none se pasite dukiraho iyo umuntu yake Yesu n'umwami n'umukiza ntihari ibintu ahinduka iyo umuntu yakire Yesu abicare mwigisha kubera iki kubera rya jambo ry'Imana na wa mwuka wera yego ariko noneho rero iyo ahindutse ntabwo ahindukira kugora societe kubera iki gerageze societe igisitaza yego ndavuga ntabwo ahindukira kubigisitaza none se pasite ukiri ngaho ese iyo umuntu akijijwe nk'urugero yahora ari ndaya yahora agenda yambaye ubusa yerekana amatako ko ateye none yamara gukizwa agakomeza kwa kundi ese abo bantu bose babiri bahagaze hamwe nko ku mugoroba kwa kundi abantu babateze bahagaze hamwe umwe arateze bisi cyangwa ateze agiye ahantu nko mu bivuga gute ushagiye ahantu gusenga abantu wabatarukanya gute nibyo ndikuvuga ngo wamenye Yesu aba yaramwigishije kwambara kuko n'uwo muryango wahisemo wigisha ikinyabupfura ubwo rero umuntu wageze mu itorero yize ikinyabupfura cy'itorero ariko iyo abantu bigishije umuco w'itorero bakarenga ingabone nico navuze niho nico kibazo hari n'abatigisha umuco ariko na ijambo ry'Imana kereka Yesu ariko na Pawulo yigishije umuco avuga yerekana ko abaefeso bakererwaga materaniro yaravuze ati mugende nk'abanyabwenge mwigenda nk'abatagira ubwenge kandi mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi nuko yarabonye batangiye kujya bakererwa mu materaniro niyo mpamvu yabandikira iryo jambo yego okay urakoze pasite abantu badahuje umuco bashobora gusengera hamwe abantu badahuje umuco basengera hamwe iyo bajijutse iyo batajijutse baragwana
icyo giye bihinduka itorero rihinduka nk'amashaka ya politiki. Abantu bari mu mashaka atandukanye mu bihugu by'amahanga baraganira kandi bagatangirana umushinga, n'abajijutse bo muri Afurika bari mu mashaka atandukanye bakorana umushinga nta kibazo, ariko iyo batajijutse bararwana. No mu itorero naho nuko, iyo bajijutse baruzuzanya bagasengana badahuje umuco. Ni ukuvuga ngo umuntu uteze igitambara cyemera gupfukama hamwe n'udateze igitambara kandi ntibababare, ariko iyo batajijutse bacirana imanza bikaba nka babandi b'amashyaka ya politiki aho kugira ngo buzuge barwana. Noneho rero n'abatajijutse bakaba basengera hamwe badahuje umuco nabo bararwana, ariko kuko bitemeye gufatana we nk'abanyetorero barwana mu mitima. None umwe akacira undi manza, undi agacira undi manza, buryo upfukamye hamwe n'umuntu uri kuvuga ngo toka shetani katika jina la Yesu, burya uba wamwishe mu mutima. Ni ukuvuga ngo icyo gihe yari injiji bararwana, ariko iyo bajijutse baruzuzanya, uteze igitambara akamenya ko udateze ari umukirisito, n'umudateze akamenya ko uteze ari umukirisito. Icyo gihe bose bagasenga bakamenya ko Imana ari imwe kuri bose, kandi ku isi yose nta gihe abantu bazambara kimwe, bakamenya abajijutse icyo gihe. Abataragiye amahanga rero bajya bagira ikibazo bibwira ko abantu bambara kimwe. Urakoze Pasteur. Ariko abajijutse bamenya ko abantu bashobora kwambara mu buryo butandukanye kandi ntibarwane, ntibagire ingorane, ntibacirane imanza. Urakoze Pasteur. Ni ryari icyaha gishingiye ku muco gishobora kugera ku Mana? Hano ku Bakorinto, Abakorinto ba mbere igice cya 8 umurongo wa 9, niyo icyaha gishingiye ku muco cyanyuze mu ndahiro. Icyo gihe Abakorinto ba mbere igice cyaho cya 8, Abakorinto ba mbere igice cya 8 umurongo waho n'uwa 9 aravuga hati, ariko mwirinde kugira ngo uwo mudendezo wanyu udahindukira abadakomeye igisitaza na hato, kuko umuntu nakubona ujijutse wicaye urira mu ngoro y'ikigirwamana, mbese ibyo ntibizamutera umutima, izatera umutima we udakomeye guhangara kurya ibiterekerejwe ibigirwamana, maze udakomeye akaba arimbuwe no kujijuka kwawe, kandi ari we mwene data Kristo yapfiriye. Nuko rero ubwo mucumura kuri bene data mugakomeretsa imitima y'abidakomeye, mwa mucumuye no kuri Kristo Yesu. Nuko rero niba ibyo kurya bigusha bene data, sinzarya inyama iteka ryose kugira ngo ntagusha mwene data uwo nguwo. Kurya inyama sica no kutazirya sica, ariko niba kuzirya byakomeretsa mwene so, wabigize indahiro. Kuko hari amatorero amwe aza ashira indahiro ku masekuruza, ntashira indahiro ku nyigisho nzima. Waza bakakubwira ati turakubatiza ariko ubanje waturahira ucishije akaboko mu izosi ngo ndarahiye ndi imbere y'Imana nkazongera kurya ingurube, ninongera kurya ingurube Imana izampane. Undi bakamubwira bati gira hino nawe urahire. Ati ndarahiye ninongera kudefuriza Imana izampane. Undi ati igira hino urahire. Ndarahiye ninongera gukora ku isabato Imana izampane, Imana izampane. Izo ndahiro ntabwo wicwa n'isabato cyangwa ngo wicwe n'imyambarire cyangwa ngo wicwe n'ibyo kurya, ahubwo wicwa no kuva mu masezerano y'indahiro. Nuvuga ngo iyo urahiye ngo ninkore iki, uba wiboshe ya masekuru za kera rero, kuko ariyo twagenderagamo aragufata akagukomeza nyine, yamara kugukomeza noneho rero za ndahiro zikagukoraho, ukavuga ngo burya nishwe no gukora ku isabato, kumbe wishwe n'indahiro n'ukuboko wacishiye mu izosi ngo nzacibwiri inongera. Ubwo rero wikozeho wishwe n'amasezerano warahiye. Hari ijambo ry'Imana rero riravuga ngo iyo warahiye bigaca mu masezerano, icyo gihe mwa muri benshi. Kuva muri ayo masezerano ni nko kuva mu mabwiriza y'abantu, ni nko kwicira abanyamuryango ba koperative icyo gihe. Iyo muvuze ngo mwese mugomba kwishyura rekenze, buryo utishyuye rekenze abahemukiye abandi, wemukira abandi rero ni icyaha, kuko cyabaye indahiro n'amahame mwumvikagewe. Icyo gihe rero bihinduka icyaha, kandi ijambo ry'Imana ravuga ngo kikagera no ku Mana.
abo mwakirahiranye ubavuyemo kandi ubasezeyeho kuko ibyiza byo kuticwa n'indahiro bavemo ariko nubagumamo wishe isezerano uricwa n'indahiro niko ijambo ry'Imana rivuga hari mu Baroma igice ca mbere umurongo wa 29 kugera 30 haravango ni nabava mu masezerano ntabwo ari abaryinyama cyangwa batarya ahubwo nabava mu masezerano basezeranye yo kutarya inyama cyangwa yo kurya inyama wala kwa kundi ako kantu waruvuze niho kwa kundi umusore n'umukobwa basezerana bakarahira ati gose sinzakureka bakarahira indahiro ico gihe umwe kagenda adasezeye uwundi ese ya ndahiro ikomeza imukurikira ibyo rushako ni yindi dosiye ivuga ukundi ndavuga ku cyo mwumvikanyeho n'ubundi byo ni ibintu babyumvikanyeho bakarahira indahiro wakunda hiro irushako aho ngaho yose igendera ku mutima ariko niyo ndahiro nayo ifite impact kubera ko iyo ndahiro na amasezerano kandi cyaha ni ukuva mu masezerano urumva rero niba bavuga ngo icyaha mu ba Yohana ya mbere igice cya gatatu murongo wa kane aravuga ngo umuntu wese ukora icyaha bagombye kandi cyane bwo bugome ngo ubugome bisobanura kwica itegeko mu itegeko kuko harimo isezerano hakabamo ibwiriza hakabamo inama hakabamo icyo bita ordonance hakabamo decree hakabamo za convention ibintu byinshi hakabamo noneho ye n'amabwiriza atandukanye izo z'inama bita commandement loi ordonnance decree convention edit promesse convention promesse ibyo byose kubivamo wabisezeranye n'abantu ni ukwica itegeko ni wavuga ngo nzaguha 5,000 ejo ukaza kunshaka ugasanga simpari kahise ntarakubwiye impamvu nakoze icyaha ntabwo ari cyo kuje impaka ngo mbe n'icya cyangwa si cyangwa ndavuye mu isezerano si ibyo gusa se ntarizo mpamvu abafaransa babuze ngo isezerano ni umwenda promesse est une dette ubanga iyo wasezeraniye umuntu ukimuhe ubukozi cyaha cyo kwihana yego rero ubwo icyo gihe kuko cyanyuze mu ndahiro kirazamuka kikagera ku mana kuko iyo babantu bakomeretse Pawulo abivuze aravuga ngo niba kurya inyama kwanje kurakomeretsa abantu ndazireka kuko kuzireka kwanje ntacyo ndaba wala kandi hari ikindi cyasimbura inyama atari ngombwa ngo zibe inyama ubwo rero icyo gihe wabana n'abandi aho kugira ngo babere igisitaza Eyo pasite urakoze reka tugushimire tugera ku musozo kandi kabazo gatajanye n'izi nyigisho twa n'ibibazo twa twateganije hari kandi kabazo abantu benshi bakunda kuvuga bakavuga ati umuntu kijijwe ntabwo yatunga imbwa hari nyigisho ku mura numba bavuga ati umuntu kijijwe ntiyatunga imbwa ese pasiteri nk'umuntu w'umusaza nk'umuntu uzobere ibintu bya Bibiliya ese gutunga imbwa uri umukristo nica Numvise n'undi mundi ari kuvanga urugo rutizera rwororimbwa. Numvise umuntu ari kuvuga yoterwa ngo urugo rutizera rwororimbwa. Kubera amadini agaragara nk'ibintu byoroshe abantu bakayishoramo badasobanukiwe. Ariko biterwa naho komoka. Kuko arahimbwa ihenda kurusha inka. Tuvuge kiwari kare imbwa itunga umuryango kuko irabahigira ikabazanira umuhigo. Ndetse kurusha inkirisha kuko inkirisha yo izana buri kanya ariko imbwa ku giciro irusha inka amafaranga ndetse banarazikwa bamwe bakwimbunda abandi bagakwimbwa abandi bagakwihene abandi bagakwa amafaranga abandi bagakwinka abandi bagakwimbeba biterwa n'umuco w'abantu nico ibyo bintu bigiye kumara imbwa rero ni itungo nk'ayandi umukristo yayorora n'umupagani yayorora aho nta kibazo gihari icyo gihe tugiye mu matungo twavuga ngo no korora ingurube ni icyaha hari abavuga ngo ni icyaha ariko na matungo mu yandi nta tandukaniro ahubwo aho ngaho abantu icyo bapfa ni umuco hari uwo babwiye baravuga bati ese ko ufite isambu nziza kandi kaba iberanye n'ingurube aravuga ngo ntabwo nakorora ingurube ngo nubwo bavuga ngo zirampesha imodoka cyangwa zirampesha ubwo rero biterwa n'umuco wababayeho akarande uwo ni umuyuda ntabwo ari umukristo uwo ni umwisilamu ntabwo ari umukristo
uvuga utinya imbwa utinya ingurube utinya inka utinya ihene ntabwo ari umukristo ahubwo ni umwisilamu cyangwa ni umuyuda ariko umukristo wabaye icyaremwe gisha ijambo ry'imana muri Timoteyo ya mbere kane umurongo wa mbere kugeza kwa kane haravuga ngo abo bantu bazanye ubuyobe tuhasomye Timoteyo ya mbere kane umurongo waho wa mbere aratubwira hati ariko umwuka avuga yewe ni umwuka uvuga ntabwo ari na Pawulo uvuga hariho bakanye bwo mu minsi y'imperu ariko umwuka avuga yewe yati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa bite ku myuka iyo bya n'inyigisho z'abadayimoni bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha babajya binyoma bafite inkovu z'ibya mu mitima yabo kiza ubusha babuza kurongorana icyo ni kimwe barahari bavuga ko kurongorana ntabwo ari byo kubatambye baziririza ibyo kurya Imana yaremye kugira ngo abantu abizera bakamenya ukuri babirye bashima kuko iby'Imana yaremye byose ni byiza ntiharimo icyo gutabwa iyo cakiranye ishimwe cezwa n'amasengesho n'ijambo ryayo ni ukuvuga ngo abayobya benshi baravuga ngo kurongora si byiza ariko Pawulo yaravuze ngo urongora abagize neza n'utarongora abagize neza kubw'umurimo ntabwo yavuze ngo hari icyaha kirimo ariko arabavuga ngo ntibyemewe uwo muntu uvuga ngo kurongora ntibyemewe izo ni inyigisho z'abadayimoni uwo muntu uvuga ngo ibyo kurya ntibyemewe ni inyigisho z'abadayimoni izo nizo Pawulo yavugaga ahangaha na nizo yasubiyemo mu Bakorosayi ngo bakavuga ngo ntugafateho ntugasomeho ntugasogongereho tukarebeho ibyo ngibyo ngo ni inyigisho zishingiye ku migenzereze ya kera n'imigenzo twahawe na ba sogokuruzaho akarande idashobora kukubohora ngo winjire muri Yesu Kristo urakoze pasi reka tugushimire tukubwira ngo Imana iguhe umugisha cyane gufata umwanya wawe ukatugezaho ijambo ry'Imana no kutwemerera Imana iguhe umugisha reka dushimire umuntu yabanye natwe muri kiganiro tukubwira ngo nawe Imana iguhe umugisha reka dushimire umuntu uzufata ibiganiro byacu akabisharenga cyaka bipara cyaka bisunikira inshuti tugubwe ngo Imana iguhe umugisha reka he tugusabe nurangiza kumva kino kiganiro ugihereze inshuti yawe ugipartage ugisharinge ugihereze ugishe mu magrupe ya ma Facebook ubutumwa bwamamare bugere kure ubutumwa nurangiza kubwumva wumva bugukozeho nukomeze ubuherane buhereze inshuti yawe uzaba ugabanye nabatanga butumwa muzagabana ingororano Imana ibahe umugisha kigaro naho butaha Shalom Shalom pase dusoza hari cyo wakongera Shalom Shalom dusoza cyo wakongeraho 0 ya WhatsApp kubatugana 0786 6 6 2 0 kuri WhatsApp 0786 6 6 2 0 kuri channel ya gusenga everyday ni pastere azibere kubageje icyo kiganiro murakoze Imana duhana umugisha urakoze pasiteri tugushimira dushimiye n'ubabanye natwe tubabwira ngo ikiganiro nawe butaha Shalom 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 gusenga everyday gusenga buri munsi nusenga uzaneshwa nuna negwa gusenga uzaneshwa senga